Acting Rwanda. Promise. Inyana imbwa yose yakoze ibi bintu. Mama yagukuye mu buzima. I promise. Mom. Uzabarangiza. Mana nyagasani nabwiye ko niba nta kimenyetso nta no kwicuma nta muntu nyeneye kapfa muri ibi bintu. Rero niyo ibintu byo gupfa ntabiri mu rwose. Modoka murayifite, umushoferi muramufite, diro ni diro. Amafaranga namwe murabizi ukuntu dukorana nabyo gusubiramo. Uyu munsi mu mbuga rero ari mu Mana nyagasani we. Ibyo biturekere uyu munsi ndakekana n'urusenga turi busige amahoro. Oya namareza turayatwara humura. Okay. Sasa rero ntihagire umuntu wabaza muri la famille, ntihagire umuntu umenya ko mwahageze, nta kantu n'akanakam kakamenyetso kanyu kagomba gusigara. N'umusatsi wanyu ujye mucunganwa nawe. Dore ndabona naho byose mugomba no gushaka marinette mwambara. Nta kintu uri bubwire. Nta kintu uri bubwire. Okay. Komeza uryoherwe. Uranyumva? Bad boy. Ibishenzi cyane ngira. Ron kunone bujo. Okay. Let's do something quickly. I'm going to have to use it. I'm going to put the shins. We're going to go. We're going to go. Come here, baby. Tazi. Uragira icyo umbwira nta kintu uri bubwire. Okay. Shut up. Stupid. Ngiye kukubabaza. Don't worry. Ngiye kukubabaza. Umubyeyi mwishe uramuzi? No. How? Nzira karengane, marayika, muratinyuka. Let me tell you something. Don't worry. Birarangira byihuse. Sibyo? Uragira icyo umbwira nta kintu uri bumbwire. Urazana ubugoryi ntabwo ndi buyirekure. Ndikumva icyo nshatse kuvuga. Are you stupid? Are you stupid?
ugatinyuka ariko ubanza uri n'ikigoryi. Wambwiye ko mama yapfuye mudaheruka kuvugana. Ubundi ngewe na Merci twagiye muri anniversaire y'umushuti wacu, noneho mama nyine araduhamagara ariko tubwira ngo dutahe kuko twe twatinze gutaha. Noneho nyine tugeze mu rugo ubwo twasanze nyine wihangane kukubaza gutya, ariko se ni gute bishoboka ko umuntu yapfa gutyo nta kintu cyabaye? Mwaragiye musanga yitabye Imana? Twaraje nyine dusanga byarangiye. None se maha nta n'umuntu uri kubikurikirana se base byararangiye? Hari umugenzacyaha w'umushuti wa Chamillah, niwe waje nyine atubazaho ibintu bimwe na bimwe, nyine niwe umeze nk'aho ari kubikurikirana. Mwaragiye muri anniversaire mutaha musanga yitabye Imana? Kandi yatuvugishije ameze neza nta kibazo afite. Nyine arimo adutonganya ngo twatinze gutaha, dusanga byagenze gutyo. Nta n'ikimenyetso se mwabonye kigaragaza ko byibura haba hari umuntu wamugiriye nabi? Hangane ubu nta n'umuntu uri kubikurikirana basi? Nyine hari umushuti wa Chamillah niwe waje aha ngaho arimo atubaza ibibazo bimwe na bimwe, niwe kurikurikirana. Chamillah harya niwe mukobwa uba aha ngaha? Wundi uba hano. Okay, ngaho humura rero ndaza kuvugisha Chamillah amenya aho bigeze, sibyo? Komera kandi wihangane, ndi kumwe namwe, ntabwo nzabasiga. Okay. You know what? I'm going to kill you. Okay. Goodbye. Sibyo? Kuri anti wazigiye urakoze cyane. Komera, njyewe nzazamuka ari uko namwe mbajyanye. Byanga bikunze kandi ibyangombwa turabibona. Ntabwo muzongera gusigara aha ngaha, sibyo? Kandi ukomeze ukansoringe Merci nawe akomere yiyakire, sibyo? Kandi ndakwizeye uzabikora. Oh, Alpha. Oh, good afternoon, Ame. Nice to see my guy. Is the ball? How about you? Gake. Umutwe washyushye kabisa. Nanjye nimaze iminsi muri bino bintu n'ubundi narinje muri ya case. Uvuye kure wa musore? Ka wa musore ko nanubo ntabwo ndamye ikintu kijya mbere. Bimeze bite se wasanze yapfuye ati bamunize yiyahuye bamukubise bamurashe bimeze bite? Mu by'ukuri ntago ndabasha kumenya neza ibintu byagenze, ariko ukuntu nabashije kuba nabibona urebye normally aho kwanza ni nabyo. Yego. Nasanze umubiri wose wuzuranye ibisebe, kuvuga ngo mu maso, umugongo, mu mbavu, ubonaga nyine ko bamugire nabi kandi cyane, ubonaga ko ari ubugome ndengakamere. Umva ko ari umuntu wamwishe. Hanyuma se mwagiye kwa muganga amarezita y'autopsy cyangwa n'ubu ntibiraza? Nta autopsy irakorwa, ahubwo ari kwa muganga. Ubu bari kwa muganga? Yego, ni hari. Okay. Urumva bashobora kumukorera izo autopsy wenda after some days. Birumvikana. Yeah.
Ako si ndimo gutekereza. Umuntu uri inyuma y'urupfu rw'uriya musore hari ikintu ashaka ko tumenya. Gusa ubwo kuko amakuru yose yarara. Rero ntabwo byumvikana ngo bigenze bite aba ari we ubanje. Rero dukeneye kujya deep. Dukeneye kujya deep cyane tukamenya what is going on about him, because it might be either hari nk'ibintu nyine tutarasobanukirwa. Hari byanze bikunze hari ibintu uriya muhungu atazi. Hari ibintu uriya muhungu azi dukwiriye kuba tuzi. Ibyo bintu nibyo byatumye bamugirira nabi. Exactly. Kubera ko ntabwo kugeza ubu ngubu ndiyumvisha impamvu umuntu wese twadukeneye kumenya amakuru ari bahereyo. Yego. Gute se? Aho rero niho hari ikibazo. Turakora iki rero? Ntabitekereza ute? Musanze n'ubwo ari byo ndimo dore ntabwo ndabisoza still. Wari wabitangiye? Natangiye. Kuko urumva uriya yari uwa mbere ariko haracari n'abandi. Hano liste cyane ndende abo dukeka. Ntabwo rero iperereza ryahagarara ngo nuko birangiye. Dukora iki sasa? Dukora iki? Hano nyine ibitekerezo bya kabisa. Nyine nijye nayo nkoza. Yego. Ko nyine mukuru wawe yajyaga kumbwira cyane. Okay, ariko nanjye nari nkuzi twayaga tuvugana bakakunyereka. None se amakuru bimeze bite? Nyine nuko bimeze. Nuko bimeze ntabwo byoroshye. Wabonye ko abana ntabwo bariyakira neza ariko baziyakira. Ntabwo byoroshye kuko nza umutoya yisarira arakonje nta kabaraga. Nakuze usanga mama wawe yapfuye none urupfu rubi. Atari nta kwa kundi basi umuntu aryama agasinzira. Kuko njye nasanze naraje nsanga aryamye hasi, amaraso yuzuye hasi, bamumennye umutwe. Urumva ntabwo ari ibintu byoroshye. Ntabwo ari ibintu byoroshye. Gusa nasanze nyine abari bamaze kumukorera ibyo byose biruka. Urumva ntabwo nabashije kubabona, nabonye barenga. Niko gutabaza nyine nanjye birandenga. Nibivuze ngo niwe wageze ku mubyeyi imbere y'abandi bose. Wamugezeho bwa mbere birandenga birantunga. Urumva umuntu nanjye ubwanjye namufataga nka mama wanjye. Mama wanjye kwamara igihe kinini njye narabibonye birandenga. Mu by'ukuri narabibonye birandenga ngira ngo ndi no kurota. None se abo bantu bamwishe ko ari we mukuru bamuraga iki? Ni ukuri tuvugana nanjye ntabwo mbizi. Ntabwo mbizi pe. Ariko Maha yari yambwiye ko ari wowe uri gufasha nyine uri kubafasha gukurikirana kiriya kirego. Nta kintu baragutangariza na kimwe. Cyangwa se biriya kubikurikirana ko ubundi ntacyo byahinduraho. Shamiyuzi, ndashaka kumfasha ukamuzana abo bantu bari gukurikirana ikirego. Oya, ikirego cyo naragitanze. Shami, ikirego cyo naragitanze bari kubikurikirana. Sibyo? Nyumva neza ndashaka guhura nabo. Uriya wihuriye n'abantu, abantu ntukabereka ko icyo igisabwa cyose uri tayari yo kugikora. Ibintu birihuta. Uri kumva neza impamvu ushaka guhura nabo se cyangwa? Erega buriya ntako ntageze. N'ubu tuvugana ndacyabikurikirana. Ni wowe cyangwa hari abantu bahari bari kugikurikirana? Of course natanze ikirego. None se Alpha, nta CCTV zari aho ngaho muri neighborhood? Actually ntabwo nabashe kuba nagira ngo mbe nazicekinga. Reka nkwereke noneho. Wewe ugiye kundeba nta kamera ziriyo. Undebere niba nta bahamya bari aho ngaho hafi
tuba ariho duhera. Ikindi ujya no kwa muganga uzane results za autopsy turebe uko bimeze, urebe niba nako cyangwa se bigenza gutyo nta kibazo. Okay, ubwo nahita ngenda kano kanya tukareba nta kibazo bimeze nkaza ku saa binkorera. cyane ko nari natoye ikarita hano. Ikimenyetso. Yego. Icyo nicyo kimenyetso cyonyine cyagaragaye. So rero bambwiye ko bagomba kubikurikirana cyane ko njyewe ntanazi uburyo babikurikiranamo, ariko ngerageza kubabaza amanywa n'ijoro uko biri kugenda, icyo bagezeho. None si iyo karita ntiyari iriho ubwo amazina y'umwe muri abo banyamafuti? Ntawamenya, gusa ibyo byose ni ya banki runaka. Ni hano mu gihugu cyacu cyangwa? Ibyo bintu nta nubwo nari kubitekereza gukomeza kureba ibyo ari byo koze. Shami ndabyumva, sibyo? Ndabyumva, gusa ikintu nge nshaka kunyifashiriza. Wowe uko bigaragara uri na mukuru. Fasha abana byibura basubire ku murongo. Nitubure umubyeyi, tuburire rimwe n'abana. Of course. Ni bato ibyo. Umuto we noneho ni ibindi. Ntago tuza n'ubu ushobora gusanga ari mu cyumba ari marira. Yego. Kandi nibikomeza kugenda kuriya ntago bari bufate. Ntago barafata mu mutwe, ntago bari bwige ngo batanga umusaruro kimwe n'abandi. Ibyo ngibyo ndabikurikirana kandi ni inshingano zanjye gukomeza kubitaho. Kandi nzi neza ko bizagenda neza. Shami ndakwizeye. I know bizagenda neza. Fasha nanjye sindi kuryama. Ndi gukora uko nshoboye ngo aba bana byibura mbe mu cyimbo cya mama wawe. Yego, birakwiye pe. Kandi ndakwizeye. Ndakwizeye ndi kubona umukobwa uri smart. Turaza gufatanya turebe ko byibura ibyabaye bitaza kuguma mu mutima ngo biduherane agahinda kaduherane, sibyo? Ntabwo tugomba guheranwa n'agahinda. Kandi even nawe nubwo atari umubyeyi wawe ndabizi ko ufite agahinda muri wowe. Of course agahinda ntabwo kabura. Ndabyumva. Kuba erega buriya hari umubyeyi ukwibaruka, hari n'umubyeyi ukorera. Ndabyumva. Sibyo? Rero kuba wabyarwa nturerwe ni iby'agaciro byibura kubona umuntu ukurera, kuko nibyo bintu bikomeye. Ntekereza kuri njye ko ari byo bikomeye, kuko ibyo yankoreye ni byinshi pe, ntacyo yanyimye. Niyo mpamvu abo bana bafata nk'abarumuna banjye, kandi nakora buri kimwe cyose kugira ngo nabo bishime. Kandi I promise I will do anything, kandi bizagenda neza. Basi mwetse tukagaruka muri modo, sibyo? Nese nyine ko nta kundi twabigenze tubigenze gute? Basi nyine akantu k'akamwenyu gato, sibyo? Please. Usiko ndi kwivuga, numvaga kare kose igihe nahere mwari muri kunyumva. None nari ndimo kwivugana mani. Natwe twisanga by'abantu mwese. Basi reka tubigerageze. Sibyo? Bon. Ça va? Ça va. Biteze. Meze neza. Wajana ryari? Mvasha naje kare gusa bambwira kuri ryamye nawe gukangura. Yego. Ndikuganira n'abatuye. Yego. Merci. Mahara. Nabari mu cyumba se. Ikenganira nawe. You know what? Have a plan. Which one? Because the guy
I mean Ami. Man, kiriya kigoryi nacyo ndabona ntacyo kiri bumfashe. Hano turi kuvuga ku mugabo wawe ariko. Stop. Ibyo bya husband biri ku mwanya wa gatatu, girl. Ubwo ntabwo ibyo ndi kubitekereza, ahubwo I have a plan. Ibyo atabasha gukora ndabyikorera. You know me. Nanzi bihagije. My G kuri inshuro warakaye. Ntabwo narakaye, ahubwo narakaye cyane. So, what's your plan? Revenge. Nicyo kintu kigiye gukurikira. Baby girl, ngomba kwihorera. Nivuye imbere n'inyuma. Ndakumva. Mwizere kuri kumwe nanjye ariko. That's why I love you. That's my girl. That's my girl. So listen. Bariya bashenzi bose. Wose ubifitemo uruhare. Nkeneye kumubona yapfuye. That's what I want. Turakora iki rero? Reka mureke icyo gukora.